Yemwe abatwara ibinyabiziga, dore twinjiye mu bihe by'imvura, biradusaba rero kurushaho kwitwararika mbere yo kujya mu muhanda. Nyabuna genzura niba amapine y'ikinyabiziga cyawe atari ipasi, ahashaje uyasimbuze, urebe niba feri ifata neza, eswigaraasi nazo zihanagura amazi mu buryo buhagije, n'ibinyoteri bicana koko. Mu gihe imvura irimo kugwa, utwaye ikinyabiziga agomba kugenda acanye amatara ya sitasiyo, haba hari ibihu byinshi agacana amatara maremare, agakoresha uburyo buzana ubukonje mu modoka kuko bwirukana ibihu ku kirahure, umushoferi akabona neza ibiri imbere ye mu muhanda. Ikindi, niba imvura ikubanye nyinshi cyangwa ibihu bibuditse cyane, reka guhatiriza, shyira ikinyabiziga ku ruhande, utegereze imvura igenze make, ubone gukomeza urugendo rwawe nta nkomyi. Ku binyabiziga bijya mu cyerekezo kimwe, ni byiza gusiga intera ihagije hagati y'ikinyabiziga cyawe n'ibindi mu gihe imvura irimo kugwa, mukirinda bya bindi byo gutera indobo kuko ari intandaro y'impanuka nyinshi. Ibi byose nitubyitaho, tukubahiriza amategeko yo mu muhanda muri rusange, nta kabuza tuzirinda impanuka zitwara ubuzima bw'abantu zikanangiza ibintu. Ubu butumwa ni ubwa Polisi y'u Rwanda. Gerayo amahoro.